Na kushukuru sana kabisa na kutakia mchana mwema popote pale ulipo. Ndagusuje mwifuriza igicamunsi kiza cyane awa buhiri hose mu gihugu utwumva ku mirongo yacu ya FM kigano nyigifunze Kiswahili nk'ibisanzwe asila muri kumwe Energy Radio ni buri wa gatatu kuva saa 8 kugera saa 9 tumaza tukumva muziki hanyuma tukaza turimo kwigisha nk'ibisanzwe. Nizere ko umeze neza cyane akazi kacu karacyari ka kandi kukugushiramo ubumenyi kuro utabufite hanyuma no gufite tukabwongera mu buryo bwo kwiga ururimi mu kigano gifunze Kiswahili. Hanyuma usha kutwankira ubutumwa kuri telefone kuri nimero zacu 0788231111 cyangwa 0773474790 cyangwa se kujya kumbuga zacu nkoranyambaga ni Energy Radio omunani fana mabiri mu nyuguti nkuru. Njye nitwa Uwera Asila, ikiganiro gifunze Kiswahili. Bahai kazi. Wagatatu ushize twize ku mazina y'ibinyabiziga ibyo twita mu Giswahili vyombo vya usafiri. Twize byinshi abatari bahari namwe ikatunye muri makeya ariko zire ko ubutaha wenda ushora kuba urikumva Energy Radio uri mu kazi kenshi udashobora kumva byo turimo kwigisha wenda ukaba wari codinga cyangwa se ukabya nk'umuntu ukaba yokumviraho ngaho akaba arimo kukwandikira ku buryo wagiye bisubiramo byazagufasha. Vyombo vya usafiri tumejifunza Jumatano iliyopita, tumejifunza kwa bicycle. Bicycle ni igare twarabivuze twiga yuko pikipiki ari moto, twize yuko gari ari modoka, twize yuko basi ari bisi, ari zimodoka z'amajansi, tukiga treni tukize yuko ari za modoka ziba zibikururana, tuvuga ngo nibikururana za modoka, tukiga yuko mtumbi ari ubwato, tukiga yuko boti ari icyombo, ndege ni indege iguruka mu kirere n'ibindi byinshi. Ibyo nibyo twizeho wa gatatu ushize. Hanyuma uyu munsi tugiye kwiga ku mazina amazina y'akazi hanyuma n'icyo bakora, amazina y'abakozi n'icyo bakora, amazina y'abakozi n'icyo bakora, majina y'abafanyakazi na kazi ambayo wanayoifanya. Niyo mada yetu ya siku hii leo Jumatano. Leo hii mada yetu hanyuma uyu munsi somo ryacu turiga amazina y'abakozi n'akazi bakora. Izina rya mbere tugiye guheraho ni mwalimu. Mwalimu abari umwarimu none mu Giswahili ni ntago tuvuga ngo mwarimu, urikumva ko two turacunga ni mwalimu. Urikumva ko hano iyo uvuze mwarimu aho uvuze rangufi mu Giswahili tudatuhashira randende yarandende niwa utadusoma mwalimu. Kazi ya mwalimu ni kufunza wanafunzi, akazi kwa mwalimu no kwigisha. Mwalimu inawezekana hawezi kuwa mwalimu wa darasa, ni mwalimu wa kitu fulani, kitu chochote anachofunza anawezekana kuwa ni mwalimu. Ntabwo twavuga mwalimu wa mwishuri gusa, oya, icyo cyose uri kwigisha abantu, uri kwigisha abantu n'ubumenyi urimo kubahereza byanga byakunda uburi mwarimu nyine, kuko urimo kwigisha hari ubumenyi urimo gutanga uburi mwarimu. Ubwo ntangiye magaho make twavuge ko ndi mwarimu wanyu, ko ndimo kubigisha mwalimu ono mwarimu. Hanyuma na jina lingine hapa ni daktari. Iyo uvuze daktari aba ari umudokteri, nenda kwa daktari akupe matibabu. Nienda kwa daktari akupe matibabu. Kazi ya daktari ni kutibu wagonjwa. Nienda kwa daktari akupe matibabu. Jenda kwa daktari akuvure. Akazi ka daktari no kuvura abarwayi. Kazi ya daktari ni kutibu wagonjwa, kutibu no kuvura. Nenda kajitibishe. Iyo ugiye umuntu ngo nenda kajitibishe, umubwiye yuko naje kwivuza. Kama unaumwa nenda kajitibishe. Kama unajisikia hauko vizuri, ukijihisi hauko vizuri nenda kajitibishe, nenda upewe matibabu, jenda baguhereze bakuvure, jenda uje kwivuza. Niwumva utameze neza genda uje kwivuza. Hilo ni tunajifunza leo majina ya wafanyakazi na kazi ambayo wanazozifanya. Daktari wa meno aba ari umuganga w'amenyo. Daktari wa meno
nenda kwa daktari wa meno. Daktari wa meno aba ari umuganga wa amenyo. Meno na amenyo. Nono ryaba iryinyo rimwe uvuga ni jino ni iryinyo rimwe, yani naumwa jino sana, hata kulala inakuwa balaa. Ndaribwa iryinyo cyane kugeza ubwo no kuryama, hata kulala inakuwa balaa, kugeza ubwo no kuryama ari ikibazo. Jino bari iryinyo rimwe, nono yaba menshi agahita yitwa meno. Hilo ni jina la mfanyakazi mwingine na kazi anayoifana ni rubani. Rubani abari piloti. Rubani ni mtu ambaye anaendesha ndege. Rubani ni piloti, ubwo ni umuntu utwara indege. Huyu kazi yake ni rubani. Kazi yake ni rubani. Akazi ke nuko twara indege. Umuntu twara indege bamwita rubani. Mu Kinyarwanda nyine ko ukumva abantu bashobora kuvuga ngo ni pilot. Atonde kwa mfanyakazi mwingine. Majina ya wafanyakazi na kazi ambazo wanazozifanya. Mfanyakazi mwingine, jina la mfanyakazi hapa ni dereva. Dereva ni umushoferi. Anafanya kazi ya dereva. Pigia simu dereva aje kuchukue nyumbani. Pigia simu dereva aje akuchukue nyumbani. Kupigia simu no guhamagara rabibabwiye. Hamagara umushoferi aza gufate mu rugo. Akuchukue nyumbani akupeleke hospitalini. Agutware mu bitaro. Hamagara umushoferi wawe aze akujyane ku bitaro. Pigia simu dereva aje akuchukue akupeleke hospitalini. Hamagara umushoferi aza gufate akujyane ku bitaro. Jina la mfanyakazi mwingine tunajifunza hapa ni kipindi jifunza Kiswahili. Ni kigano twinga Kiswahili, turi kwiga amazina y'abakozi na kazi bakora. Iyo tuvuze mwanajeshi ni umusirikari. Hawa ni wanajeshi wa nchi fulani, abana basirikare b'igihugu runaka. Yivuze fulani abari runaka. Hawa ni wanajeshi wa nchi fulani. Wanajeshi na wapolisi. Tunajifunza majina ya wafanyakazi na kazi wanayoifanya. Wanajeshi ni kulinda nchi fulani. Kazi kawo no kurinda igihugu runaka cyangwa no kuducungira umutekano. Ukisema hapa manager abari manager wa kampani runaka. Manager wa kampani hii yuko wapi? Manager w'iyi kampani ari hehe? Kampani bavuga ni kampuni. Manager wa kampuni hii yuko wapi? Unaweza ukanisaidia ukanipa namba za manager wa kampuni hii? Ushobora kumfasha ukamereza nimero za manager w'iyi kampani. Manager kazi yake ni kusimamia wafanyakazi wenzake, ama ni kazi yake ni kusimamia wafanyakazi wanaofanya kazi katika kampuni fulani. Nuguhagara abakozi bakora muri kampuni runaka. Huo ni manager. Na ndio kazi yake. Ukisema mwandishi wa habari ama unaweza kusema mtangazaji. Mwandishi wa habari hapa tunasema ni umunyamakuru. Hawa ni watangazaji cyangwa se ni waandishi wa habari. Ushobora kuvuga mtangazaji, umunyamakuru cyangwa se mwandishi wa habari. Kazi yake ni mwandishi wa habari. Cyangwa se kazi yake ni mtangazaji. Mtangazaji ni umunyamakuru cyangwa mwandishi wa habari. Twende na jina la mfanyakazi mwingine hapa. Ukisema hakimu aba ari umujaji. Umujaji w- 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 ni
numuntu wo mukanama nkimuramaka runaka numukemuramaka niwe hakimu abari umujaji yani mimi sikuelewe vizuri tukatafute jaji atuamue ntabwo ndimo kubisobanukirwa neza sielewe vizuri ntabwo ndimo kubisobanukirwa neza tujye gushaka umukemuramaka abidusobanurire adukemure ikibazo dufite huo ni hakimu umukemuramaka runaka wenda haba nk'ibirori runaka by'abamisi ukabona baba judge barababita ushobora kubita ba hakimu ni ba hakimu umukemuramaka wanamwita hakimu kazi ya hakimu ni kutatua shida fulani ni kutatua ama kuangalia kitu ambacho kinachofaa hanyuma tuje ku mwana sheria abari umucamanzi mwana sheria ameamua hilo mwanasheria ampa adhabu ya kifungo cha miaka 30 mwanasheria ampa adhabu ya kifungo cha miaka 30 umucamanza yamuhayano cyo gufungwa imyaka 30 mwanasheria aba ari umucamanza twende na jina la mfanyakazi hapa mwingine ukisema mfanya biashara inaweza kuwa ni mume ama ni mwanamke ashakwa gitsina gabo cyangwa gitsina gore ivuze mfanya biashara aba ari umushabitsi umurokora business runaka umurokora ubucuruzi runaka aba ari mfanya biashara ubwo ni umushabitsi nizere ko turi kumwe cyane hanyuma arabaduhamagara bari kuduhamagara hano katubanze tubakire twumve icyo bacaka kutubaza 0780321111 0723727290 mbere yuko udukomeza reka twumve abadukurikiye ku murongo wacu wa telefone Energy Radio Alo Alo. Alo. Amahoro kuri twese. Ujye ubanza ugabanya radio yawe kugira ngo tubone kuvugana. Aya majira ya wafanyakazi hapa wengine tunakuja na mfanyakazi mwingine hapa wanamwita ni mkulima no muhinzi. Alafu wavuga noneho wavuga wakulima abara abahinzi uko akore mu bwinshi hari mukulima ubwishi bwa mukulima ni wakulima tuzajya shakuye tuziga ubwinshi n'ubuki bw'ijambo runaka kugira ngo buri wese gisobanuke bwa tigi ijambo nimba ari mu bumwe rivuga gutya mu bwinshi barivuga bati mukulima hanyuma ahari hose uzajya ubona mukulima urukumva ubugindi kubivuga ni mukulima iyo ma nta nyajwi iriho mukulima ni manaka na u na lima mukulima ijambo zose mu giswahili uzabona harima na nyajwi iriho agakurikizaho ni ingombajwi ujye utusoma mukulima ni mukulima iyo mukulima iryo jambo rero ubwishi bwaryo rizajya riba ari wakulima
urundi rugero iyo uvuze mtoto urukumva yuko ni ya mana ubundi afite inyajwi irimo kugaruka mtoto mtoto no umwana hanyuma baba mu bwinshi turavuga wa toto tuna mtoto ubwo ni umwana umwe wa toto nabana benshi iyo uvuze mtu ubwo ari abantu urukumva ko stel niyama ikiri kugaruka mtu mu bwinshi bwa mtu ahinduka watu ubwo mtu ni umuntu umwe watu bakaba abantu benshi izo zose ni ingero z'amagambo amwe namwe abari mu bumwe mu giswahili uburyo ushobora kuyavuga reka twumve naba ngaba alo wi Nansiro Sibyo alo alo wi Sibyo cha uri kiri ya alo Emejure diyalo sawa Energy Radio. Hello. Hello. Oui. Jina langu Vidangote. Vizuri sana. Simu zipi? Hello. Ndiko kumva. Hello. Yisongita Makenzi ati hujambo rafiki yangu mimi si jambo kawaida ni mvulana wenu Makenzi kabla ya wilaya Rulindo tarafa ya Bushoki kijiji cha Taba ati niko fresh sana kabisa ni tatizo sina tatizo lolote ninahitaji unifafanulie maneno haya kumo kisima kisirani kisiwa kiyoga masika maumbile madaraka ninatumaini utanifafanulia jamaa mafafanuzi wa maneno haya mdogo lakini yengine ni kuyatafutia ufafanuzi wao wakisema kisima hari ndirimbo ya lava lava vuga kisima kimekauka maji kisima ni nk'ikiyaga kisima ni nk'ikiyaga kisima ni kiyaga hanyuma ivuze ngo kisirani kisirani ni yufuze kisirano bondi nanjye kuko mu giswahili yufuze mina hasira hasira nicyo kisirani abari umujinya kisirani ubusinzi sono bwayo yaha hanyuma kavuga kiyoga masika maumbile madaraka ayose nsaguhereza ubusono bwabyo kuko ntago umuntu abisobanura byose cyangwa umuntu agora abazi ibintu byose mutwe bisaba kubusha kibushakashatsi akaba yagosobanura gusa wakoze cyane tuzabizirikana mugisha brain mubi muyongo turi kumwe wakoze cyane itangisha aka gatrika protoje nawe reka tugushimire wakoze cyane naitwa iko hapa wilaya Bugesera tarafa Nyamata ati kabisa asira mimi nataka unifundishe jambo ndabona umeze neza ni jambo ntumva ari hatari jamani ukisema yivuze ndabona umeze neza ni nkaho nyine uri kumushimira urabona garagara neza urimo kumutaka ndabona umeze neza mu giswahili usha kuvuga naona uko vizuri yani muonekano wako ni mzuri urimo kugaragara neza muonekano wako ni mzuri cyangwa se naona uko vizuri yuvuze
ni jambo ntago bibaho nago naje muri vuga ngo ni jambo yivuze ni jambo ntago bose z'icyo yibashakaga kuvuga udashobora kuba wabyinditse nabi atari uko ngoko hanyuma yivuze ngo ndumva mimi nasikia ndikumva ninakusikia vizuri sana kabisa ninakusikia ndakumva neza cyane mimi nakusikia ndimo kumva yivuze ntakubona ubushatse kuvuga nakubona mimi nimekubona njyewe nakubonye ushobora kuba umuntu ari umuntu urimo kurangira ahantu uherereye akaba atarimo kukubona wowe noneho ukaba wamubonye arimo gusuruka hirya ubwo tumubwiye ati endelea uko mimi nimekubona komeza inaha njyewe nakubonye ndakubona niko nakubona ndimo kukureba ndakuruzi asante sana Daneli kugikumba ati noneho nange ubwo urakoze cyane kutumwa bwawe wamwitagira ubwenge Edward kutoka Buranga tunakupenda sana kunipenda tabina wapenda pia Makenzi urakoze cyane DJ kana kacu Jemiri ku ruhango nawe reka tugushimire cyane Alo Wamita bieni byukusenge na reka tugushimire wakoze cyane Fulgence Wikamato na wasalimia sana kabisa jamani tutumia ujumbe kwa kuwa dusubutumwa ati musobanurire muandishi wa habari navuze yuko ari umunyamakuru cyangwa se ukavuga ko ari mtangazaji usha kuvuga ari muandishi wa habari cyangwa ni mtangazaji byose nta kibazo na kimwe tubaje ngo mwanasheria ni muntu ki mwanasheria rero nabivuze bamwita umucamanza mwanasheria ni umucamanza tukatafute mwanasheria atutatuleta tizo letu tukatafute mwanasheria atutatulie kutatua ni nko gukemura nitatulie shida yangu nyemurira ikibazo cyanjye kutatua ni nko gukemura hanyuma bivuze nitatulie ni nko kuvuga bisobanuye nyemurira ikibazo cyanjye nitatulie shida yangu no mushaka kuvuga ushaka ari cyo utari kumvikana n'abagenzi bawe ugatuvuga tukatafute mwanasheria atutatulie shida zetu tujye gushaka umucamanza atugira gute adukemurire ibibazo byacu cyangwa se ibibazo biri hagati yanjye nawe byose birashoboka yitwa Claire okay mfanya biashara ntago nabwumvise neza okay mfanya biashara ni umushabitsi ni umunya business ashobora kuba umugabo cyangwa se umugore hari business akora wo ngo niyo twita mfanya biashara umushabitsi energy dialo bara sila nzuri bizinesi na kibazo yana na naita DJ sana ni muri kuri wangu gabanya radio yawe sila wabanye neza urakoze cyane nje kugira umuhanda mwiza sawa kandi rakoze katumushimire na tugize ku musozo w'ikigano cyacu reka mbashimire mwese ikigano gifunza kiswahili nakagaruka naho utaha kongi wa gatatu tuza kwiga ibindi byinshi bigiye bitandukanye nezere ko mwabifashe cyane hano tukigaga amazina y'abakozi n'icyo bakora daktari ni docteur umuganga usanzwe aba ari nurse ni umuganga hanyuma dereva akaba umushoferi umwanajeshi ni umusirikare manager ni manager wa company runaka hanyuma mwandishi wa habari nababye ko ari umunyamakuru Hakim nakubye ko ari umuntu mukora mu kanama nkemuramaka runaka wo ngo abari Hakim mwanashira nakubye ko ari umucamanza umushabitsi n'umufanya biashara hanyuma mkulima no muhinzi kazi yake ni kulima mashamba mkulima kazi yake ni kulima shamba umuhinzi akazi ke nuko hinga siku njema kwa nyote wote nawatakia kila la kheri asalamu alaykum muri kumwe Mungu azidi kuwalinda na kutakia mchana mwema. Bye.